Yesu ashimwe bene data. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Mwakoze kuza mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha. Ni iby'igiciro kuba imbere y'Imana. Imbere y'Imana tuhabonera ibyiza. Imbere y'Imana turahungukira. Imbere y'Imana tuhabonera umugisha. Rero Imana ibahe umugisha. Uyu mwanya nawe aba ari ngombwa kuko mubizi ijambo ry'Imana ni ryiza, riratwigisha, riratuyobora, turarikunda kandi tuzakomeza kurikunda. Rero mbere yo kuvuga ikimana kize ku mutima, reka tubanze dusenge. Mana turagushima ko wadushoboje kuza mu nzu yawe. Wakoze Mana kubana natwe, twagize ibihe byiza, wakoze wigaragaje muri byose byabaye mu nzu yawe Mana, icyubahiro ni icyawe. Tugeze mu mwanya mwiza rero kumva ijambo ryawe Mana. Turagutumiye ngo abari wuvuga. Abari wuvuga natwe twumve, nitwumva twumvire. Ngiye watoranije kuvuga Mana mbigikoresha. Ntabari njye ubuzima bya Yesu kuba hejuru. Imitima yacu yaciye bugufi mwami. Ni ukuri dutega amatwi icyo tubwira, kubera ko ijambo ryawe ni wo muyobozi wacu, ijambo ryawe nitabaza, ijambo ryawe niryo ritumurikira. Reka rero ryaka kanya rigiraho ridukura naho ridushyitsa. Imitima yacu yunguke kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Yose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Turi ku munsi mwiza, umunsi twibukaho isubira mu ijuru rya Yesu. Uyu munsi bawita Ascension. Ni umunsi Yesu yasubiyeho mu ijuru ubwo yari amaze kuducungura, ubwo yari amaze kudupfira. Hanyuma yo kuzuka murabizi, yagiye abonekera abigishwa be, yagiye aganira nabo, yagiye abiyereka, ariko igihe kigeze asubira mu ijuru. Kubera ko misiyo yari muzanye yarayikoze neza, aracungura. Ubu dufite ubugingo buhoraho, turabana b'Imana, kubwo kwizera igikorwa yakoze ku musaraba cyo kutumenera amaraso. Rero tugiye kuganira ku bijyanye no gusubira mu ijuru kwa Yesu. Nk'uko mubizi dusoma ijambo ry'Imana uko riri, hanyuma tugatega amatwi, naho ubusobanuro butaba bwinshi, ariko ijambo ry'Imana twaryumvise. Uyu munsi rero turasoma mu byakozwe n'intumwa igice ni icya mbere, turahera ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa 14. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu azamurwa mu ijuru, abigishwa basubira i Yerusalemu. Haranditse ngo Theophile we. Muri cya gitabo cya mbere nanditse ibyo Yesu yabanje gukora no kwigisha byose kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze gutegeka intumwa yatoranije azitegekesha umwuka wera. Amaze kubabazwa abonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi, agumya kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'Imana. Nuko abateraniriza hamwe abategeka kutava i Yerusalemu, ati ahubwo murindire ibyo Data yasezeranije, ibyo nababwiye, kuko Yohana yabatirishaga amazi, ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera. Nuko bamaze guterana baramubaza bati, mbese mwami iki ni cyo gihe wenda kugaruriramo ubwami mu Bisirayeli? Arabasubiza ati, si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe Data yagennye, ni ubutware bwe wenyine. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamunukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya hose n'i Samariya kugeza ku mpera y'isi. Amaze kuvuga atyo azamurwa, bakimureba igicu kiramubakingiriza. Bakiraramye batumbiriye mu ijuru akigenda, abagabo babiri barababonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera. Barababaza bati, yemwe bagabo b'i Galilaya, ni iki gitumye muhagaze mureba mu ijuru? Yesu bakuwemo akazamurwa mu ijuru azaza atyo nk'uko mumubonye ajya mu ijuru.
basubira i Yerusalemu bavuye ku musozi witwa Elayono uri bugufi bw'i Yerusalemu nk'urugendo rwo kugengwa ku isabato. Basohoyeyo barurira bajya mu cyumba cyo hejuru aho Petero na Yohana na Yakobo na Andreya na Filipo na Toma na Bartolomayo na Matayo na Yakobo mwene Alufayo na Simoni Zerote na Yuda mwene Yakobo babaga. Abo bose hamwe n'abagore na Maria nyina wa Yesu na bene se bakomezaga gusengana umutima uhuye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Iri ni ijambo ry'Imana ritwereka uburyo Yesu yasubiye mu ijuru ubwo yari amaze kuzuka, ngo haciyeho iminsi 40 hagati yo kuzuka no gusubira mu ijuru. Haciye iminsi 40. Muri iyo minsi 40 rero yakozemo imirimo, yagiye abiyereka, yagiye abaganiriza, yagiye abigisha, yagiye ababwira uburyo bazitwara, yagiye abaha mission bazakora ubwo azaba yasubiye mu ijuru. Ni ukuvuga ngo muri iyo minsi 40 nabwo yakozemo umurimo ukomeye, kandi byari ibintu bishimishije cyane kubera ko noneho yari yazutse. Kuko amaze kuzuka nyine yari yahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, yari yamaze gutsinda urupfu na Satani. Afite ubutware bwose kubera ko ku musaraba burya Satani yari azi ko birangiye. Akimara guhambwa Satani yari yishimye ngo ibintu birarangiye, ariko ntabwo ariko byagenze, ahubwo nibwo yakoze ibikomeye. Nibwo yakoze ibikomeye arwana na Satani kuzimu, murabizi, amwaka imfunguzo, akingura ibituro by'abera ndetse bamwe ngo baragaragara mu murwa, aho ha Satani amwaka imfunguzo. Hanyuma nyine arazuka agenda abonekera abigishwa be akabiyereka, barabibona nabo bumva buzuye imbaraga, bumva barakomeye. Kubona umwami azutse atsinze urupfu byari ibintu bishimishije, yari insinzi y'abera. Imana ishimwe. Ariko nanone yagombaga gusubira mu ijuru. Byari bikomeye gutandukana n'abigishwa be, ntabwo byari byoroshye. Ariko arababwira ati icyiza ni uko ngenda. Icyiza ni uko ngenda, kuko nimara kugenda nzohereza umufasha, uwo Data yasezeranije, kandi uwo mufasha naza niwe uzabigisha. Azabayobora mu kuri kose, azabigisha yewe n'ibyo ntababwiye, azabambika imbaraga. Nuko ati mureke ngende kugira ngo umufasha aze, kugira ngo umwuka wera nyine yoherezwe, kandi muzi ko umwuka wera akorera hose icyarimwe. Umwuka wera akora hose ku isi, umwuka wera niwe uyoboye mu gihe cya none, abayobowe n'umwuka wera bose nibo bana b'Imana. Imana ishimwe. Nuko rero ahangaha hari ku munsi nyine wo kubasezeraho, bari ku musozi wa Elayono abateranije nyine, nuko ngo azamuka bamureba. Ntabwo byari byoroshye, ariko mu bumana bwe nawe yari yabambise izindi mbaraga, kandi yari yabarangiye aho bajya kujya kugira ngo bateranire mu cyumba cyo hejuru bategereze ibyasezeranijwe. Mu kuri ntabwo bari bazi igihe ibyasezeranijwe bizazira. Ni nkatwe dutegereje amasezerano Imana yatubwiye, ntabwo tuba tuzi isaha y'Imana, ntabwo tuba tuzi igihe bizasohorera, ariko nyine ibyo Imana ivuze birasohora. Nta kintu Imana ivuga ngo gihere, ibyo Imana ivuga byose birasohora. Nawe rero yarambwiye ati mugende mutegereze mu cyumba cyo hejuru i Yerusalemu kugeza ubwo Data azohereza ibyasezeranijwe, kugeza ubwo azabasukaho umwuka wera. Baragenda nyine mu mbaraga nyinshi mu kwizera, babigenza batyo bajya mu cyumba cyo hejuru. Mwabumvise amazina yabo n'abandi bagore na Maria nyina wa Yesu na bene se, bose bajya mu cyumba cyo hejuru bahuje umutima. Ijambo guhuza umutima, bahuje umutima basenga. Imana yacu ishimwe. Ngo bamaze guterana aho ngaho kuri uwo musozi, ngo baramubaza bati se mbese mwami, iki ni cyo gihe wenda kugaruramo ubwami muri Isiraheli? Bari bafite ibibazo byinshi byo kubaza Yesu. Arababwira ati ntabwo ari ibyo njyo kumenya ibihe. Ibyo ni iby'Imana, n'ubutware bwayo irihariye. Imana irihariye, Imana n'izi byose. Ntabwo abantu bamenya byose, weya, Imana izi byose. Imana n'izi n'igena ibihe, Imana n'izi bizaba.
ntabwo umwana w'umuntu azi ibizaba. Tumenye ibyahise, tumenye ibyo twanyuzemo, tuba dufite ubuhamya bwinshi bw'ibyo twaciyemo, ariko kumenya ibiri imbere ntabwo ari ibyacu, ntabwo tubizi. Icyo dukora ni ugusenga gusa no kuba mu Mana, ubundi Imana ikatuyobora ikabigenza neza. Imana ishimwe. Nuko ngo ababwira gutyo ngo bakiraramye batumbiriye mu ijuru. Akigenda abagabo babiri barabonekera. Nuko ngo akimara kubabwira ibyo yahise azamurwa mu ijuru bamureba. Azamuka bamureba, barareba batumbira, arazamuka bamureba kugeza aho igicu cyamutwikiriye batakimubona. Bagiye bamaze kubona neza ko agiye batakimubona, babona aragiye. Noneho ako kanya guhanza abamarayika niko navuga, abagabo babiri bambaye imyenda yera baraza basanga baracyareba hejuru batumbiriye ngo barabase bagabo bigarira ya kukimureba mu ijuru. Ati uko mumubonye agenda uko ni nakazaza. Hari indirimbo nkunda cyane ya bene data b'abakatolike bajya bayiririmba kuri uyu munsi, nanjye ndayikunda njya nyikumbura, ariko nayo yibutsa nyine ibi bihe. Reka ndirimbe agace gatoya. Bagabo bo mu Galileya, mutangajwe n'iki mureba mu ijuru? Haleluya. Uko mumubonye azamuka ajya mu ijuru, none nikwazagaruka. Ndayikunda yitwibutsa nyine isubira mu ijuru ry'umwami Yesu. Abo bagabo nyine ngo barababaza ati, barababwira bati, bagabo mu Galileya kuki mutumbiriye mureba mu ijuru? Uko mumubonye agenda niko azagaruka. Rero bene data, umwami Yesu azagaruka kandi itorero rizamusanganira, kandi ibyasezeranywe bizasohora. Yagiye kudutegurira aho tuzajya. Yesu yagiye kudutegurira aho tuzajya. Yaravuze ngo ngiye kubategurira hanyu aho muzaba. Ngiye kubategurira amazu. Ngo yaya amazu yaba adahari mba mbibabwiye. Ngo ariko ngiye kubategurira hanyu. Rero dushonje duhishiwe, turi muri iyi si ariko atari iwacu, turi abagenzi, iwacu ni mu ijuru. Yesu yasubiye mu ijuru, yagiye kudutegurira. Natwe tuzabanayo nawe, twebwe abamwizeye tuzabanayo nawe, tuzaba mu munezero udashira, tuzanezerwa iteka kubera ko umwami Yesu yagiye kudutegurira aho tuzaba. Bene data, Imana ibahe umugisha. Mwakoze kuza mu nzu y'Imana, mwakoze kumva ijambo ry'Imana. N'abazakurikira nyuma kuri Kwizera Yesu TV, Imana ibahe umugisha namwe. Twese dukomeze gutegereza umwami Yesu, dusenga, dukora imirimo myiza, dukorera Imana, dukiranuka kubera ko Yesu yagiye kudutegurira aho tuzaba. Reka dusenge. Mana, turagushimye, wagize neza, waje muri iyi si, imisi yakuzanye kandi wayikoze neza. Uremera urababara mwami kugira ngo tubabarirwe, upfurupfurubi mwami kugira ngo tubone agakiza. Warakoze, warakoze cyane. Umaze kuzuka wiyeretse abigishwa, ubaha amabwiriza bazasigaramo kandi baragerageje. Natwe dushoboze mu gihe nk'iki mwami kuguma mu nshingano waduhaye, kandi wagiye kudutegurira hafi, turabyizeye ko igihe kimwe mwa munsi umwe uzagakora natwe tukatujyana, kubera ko wagiye kudutegurira aho tuzaba. Urakoze rero kubwira ijambo, reka rishore imizi mu mitima ya benshi. Twese twunguke Mana, dushaka kugukunda no kugukorera, kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Yesu niwe shuti yacu, niwe utwikorerera imibabaro.